reka mbasuhuze mwese rero muri hirya no hino cyane cyane mu gihugu cy'u Rwanda ndetse n'abari hanze y'igihugu cy'u Rwanda. Nitwa Joel Rutaganda, ndi umwe mu bagarutsweho cyane muri case ya Ishimwe Diodone cyangwa se Prince Kid, umwe mu bakoranye igihe nk'umwe mu bari bashinzweho n'itangazamakuru. Nagerageje kumara igihe nsa nk'utuje ntashaka kuvuga kubera impamvu zitandukanye n'ubundi, gusa ntabwo ndi umuntu uhubuka, ndi umuntu ugenda gahoro mu kintu icyo ari cyo cyose, cyane cyane no muri no case. Ntabwo yari case ntoya, yari case nini cyane ikomeye, byasabaga umuntu gushishoza ndetse no kugira ubwenge bwinshi, cyane cyane ko hari inzego zari zigikeneye amakuru atandukanye ku bakekwagaho nyuma za guhamwa icyaha ariwe Prince Kid. Umunyamakuru nagomba kugira reaction, nagombaga kuba yenda nagira reaction kubagerageje kunyataka, ariko bisanga n'ubundi buriya kamere muntu niyo muntu, kandi buriya nanone discipline ntabwo ku myaka yanjye cyangwa se ku myaka y'abandi bagerageje kwataka Joel, Jory, Mweto n'abandi bana b'abakobwa bagiye avugwa cyane muri iriya case. Nagerageje gutuza, ariko uyu munsi nifuje kuba hari byinshi nabwira cyangwa se nasobanurira Abanyarwanda. Uko natanye mbivuge iriya kese uburyo yari imeze, iyo nshaka guhangana n'abagerageje kunyataka byajya kuba ibindi, ariko reka nabashimire mwe mwagerageje kwataka Joel cyane, mukamuvuga mugerageza kumuhindura ibyo mushaka. Nizere ko mumeze neza aho muri ariho hose. Ikindi kimwe mu biganire rero cya mbere nshoboye gukora cyangwa se nkoze ku bindi byinshi nshaka kuzakora cyane cyane kuri ku irushanwa rya Miss Rwanda. Ni irushanwa ritari rishya mu matwi y'abantu, ni irushanwa ryari rikomeye cyane, kubera ko hari amastatistike amwe yagaragazaga ko Miss Rwanda finale yayo yakurikirwaga n'abantu cyane, yazaga ari iya kabiri kuri event y'umushyikirano. Izo ni event zari zikomeye cyane. Uyu munsi ushobora kwibaza uti ubundi kuki Joel waje muri case, kuki wavuzwe muri case ya Prince Kid, n'ahantu twiriwe tukumva mu rubanza ari ababuranira Prince Kid, ntabigeze kumenshoninga kubwira avuge ofete n'ahantu na hamwe Joel yigeze avugwa, ariko nanone yabaye atake cyane n'ikipe imwe. Iyo kipe y'abanyamakuru bishyize hamwe, ndabumva rwose kuri experience yanyu, ndabumva kuri kuma reputation yanyu, ndabumva kuri discipline mushobora kuba mwarahawe naho mukomoka, ndabumva. Ni impamvu nacecetse, iyo nshaka mba nagenda aravuze, ariko ntabwo ariko neye njya kugira reaction hari impamvu. So ushobora kubaza uti noneho waje ute ngo nangiye kubibabwira iki gihugu hakuno cyaje. Maze imyaka irenga 14-15 mu mwuga w'itangazamakuru, bivuze ko nahuye n'ibintu byinshi, nahuye navuzwe byinshi, na nta kintu nzi cyangwa se ntazi mu itangazamakuru. Nagerageje kubwira umwe nari nizeye mu nshuti zanjye twakoranaga muri Miss Rwanda, niwe wari head wa social media, mushuti wanjye cyane. Twasangiraga, twabonanaga umunsi ku munsi, twafuraga, twasuranaga, nagiye iwe kenshi,
mbese niwumva inshuti yumve n'inshuti mu mwuga wari inshuti magara biragora kuyibona ariko hari igihe ugerageza gushakamo abantu ko mwaba inshuti njye rero kuno neye ndabanza nka hari ibyo mbanza kugerageresha kugira ngo numve ko nakwizera numve ko twaba inshuti nk'umuntu kwa mushuti yanjye rero nda nzawumenshoninga mu kindi kiganiro reka kano kanya mbimuretse gato wahari araza guhita yitekereza ariko nzawumenshoninga mu kindi kiganiro kizakurikira iki ngiki niyo twarimo tuganira Prince Kid amaze kumufata arambaza ati bimeze bite ndavuga se ahubwo nanjye bimeze bite ko numvishe ko Kid amufashe mitambwira ariko rero ukuntu bimeze nimba bimeze gutya ntago nshaka kongera gusakuzwa rwose ngiye kuba nkwibye gato itangazamakuru mbivuyeho gatoya mbifashe pause ngiye no kuba nigendeye ngiye kuruhuka mu mutwe ndumva nanarushye kubera yuko nari maze iminsi mfite akazi kenshi nkagahuza n'itangazamakuru hari igihe umuntu ananirwa mbimubwiye gutyo n'inshuti yanjye magara niwe muntu wa mbere na message ndazifite na chat ndazifite twandikiranaga kuri Twitter na message zisanzwe ndibaza mubeshya kugira ngo ndebe reaction yiwe ndebe ko ari umuntu koko nari mbizi ko ari inshuti na Prince Kid cyane no mu rubanza rwe yabaga hari ahantu hose ndamubwira rero nubu ngiye nanagiye ntabwo mari namubwiye Seychelles nawe ndi kundi Seychelles nariko nibijya kurangira rwose nimbona bimaze gufata umwanzuro nibwo nzagaruka ndabimubwiye uko ndabimubwiye gutyo nk'umushuti wagiye muri blag ako kanya nagiye kubona mbona ahantu hose Joel yatorotse Joel yagiye Bugande ngo Joel ngo yahawe amafaranga na Jory ngo niwe umubeshejeho ngo baravuga koko baravuga hari ibyo nabonaga nabifungura ibindi simbifungure kubera yuko na habwo izo credits bashakaga cyangwa se n'izo views bashakaga barazibonye arimo navuze ni nizere ko banezerewe wa mushuti wanjye rero ndavuga ntabwo ari ushobora gutinyuka gukwirakwiza igihu kingana gutya ntabwo ari ushobora kwishimira kumbona ndi ku abantu bose bavuga bino bintu ntabwo ari wabikora mbanza kumugiraho ikibazo noneho ngiye nafashe umwanya njye kwitekerezaho uburyo bahuzaga icyaha cya Prince Kid nizera ko icyaha ari gato cyangwa se nako bimeze bagihuza gute na Joel ngo yari ashinzwe itangazamakuru aho ashobora kubaza umuntu wese wagiye akabifata gutyo ikintu gihugu kugira ngo kibeho kugira ngo uyu munsi we dufite amahoro kugira ngo tube tugenda amasaha dushakiye turyame tube twivuza tube tubayeho nta mushobora kubaho nta kibazo afite cy'ubuzima bwe bwite ariko ku bibazo rusange cyangwa se ku bibazo bijyanye n'ubuzima umutekano n'iki nizera ko uyu munsi tumeze neza nabisanisaga no kuvuga ngo nimba hari abantu babohoje igihugu baje mu nzara nyinshi mu bibazo byinshi uburwayi kubera imibiri yabo yananirwaga tukaba turi amahoro uyu munsi ubwo ni nko kuvuga ngo Joel ndi wa munyarwanda wagombaga kuba ndi mu gihugu babandi bari baje mu gihugu baje gushaka amahoro dufite uyu munsi gukuraho leta mbi ubwo noneho Joel najyaga kuba ari wa muturage nawe iyo baza bagombaga gusa nk'aho bakuyeho abanyarwanda twese twari mu gihugu ubihuza no kuvuga ngo nimba Prince Kid yari CEO wa Rwanda Inspiration Backup Joel ashinzwe itangazamakuru icyaha kikaba kiri kuri Prince Kid cyane ko yanagihamijwe
n'ubutabera kandi impamvu bwitwa ubutabera se niki ntabwo ububera nta muntu n'umwe ushyirwa hejuru y'itegeko nk'uko kenshi mu masipici atandukanye tugenda tubona bivugwa cyangwa se uko biri ntabwo umunyarwanda yajyaga gufata icyaha cya presiding ngo agihuze na Joel ubwo bivuze ko ntabwo ari Joel wakoraga muri Rwanda Special Backup gusa ntabwo nari n'umukozi uhoraho kubera ko nta masezerano nagiranaga nabo nakoraga bitewe n'ubwumvikane nagiranye na Rwanda Special Backup nyine byacu ntekereza ibintu byinshi subira inyuma nibaza abanyarwanda umuntu mwaraza pufa gaturitse ikintu akakivuga bose nta gutekereza nta kubanza gukora analyse nta uko umuntu yabivuze kubera inyungu ze bwite mukabyakira mutyo ntabwo ngirageza kwidefend cyangwa se ngo mvuge ni kuki babyumvise mwarabyumvise mwaranabyemeye bamwe abandi ntibabyemera kureko harabo twabonanaga harabo twahuraga nibikomeza gutya kumva ko umuntu wari we wese wiyise umunyamakuru akaza kuye ko buri munsi ufite Gmail ntekereza ko yaccessinga YouTube umuntu akaza kubita ari ikintu mwebwe abantu magana ibihumbi mirongo magana mugahita mureba icyo kintu kandi mugahita munagikonfaminga nta bindi bintu bindi mwabanjije kwibazaho uyu muntu ninde arashaka iki ntekereza ko abayobozi bacu baba batwigisha cyangwa se batubwira ibintu biri kuri tutareba n'amaso nkunda kwikirana ama speech ya Van James Kabarebe kenshi avuga yuko nimba baraje n'amaguru barwana bashaka gufata igihugu bashaka umutekano bashaka amahoro mu gihugu iyo namba yararangiye uyu munsi intambara ihari nta magambo intambara ihari ni social media intambara ihari n'abantu benshi bazicamo basebye u Rwanda basebye abanyarwanda abayobozi b'u Rwanda niyo ntwaro uyu munsi ihari noneho ukibaza uti nimba dufitiye abo bantu bakeneye ibyo bintu bakeneye guhungabanya umutekano muri ubwo buryo bakeneye kutubuza amahoro muri ubwo buryo bari hanze y'igihugu benshi majorite bari hanze mu gihugu hari abo tubona bafashwe bafunzwe kubera bakoze ibi bavuze ibi ngibi bagifite ingengabitekerezo none ukibaza umunsi aba bantu turi kumwe mu gihugu ikipe y'abanyamakuru runaka bari kumwe batumva ubutabera batumva umutekano batubashye ubuyobozi batubashye umuntu uwo ari we wese witwa ko ari umukuru buriya no muri class chef wawe wagomba kuba wamwuba chef de class ariko social media nta muntu n'umwe yubashye nta muntu n'umwe ihereza icyubahiro cyane cyane ko nimba ashaka nimba mvuga ni kanaka nimuvugaho YouTube cyandika bira boosting right bona views reka muvuge kandi mara kumuvuga nta kindi kiri bunkuri cyane nyuma ndagenda mbi enjoying time of frank azi nyafate twadufite ibibazo bikomeye nimba dufite ubwonko dufite abanyarwanda dufite ikipe y'abantu uyu munsi igishaka kwangisha umunyarwanda nundi byasabye igihe kinini kugira ngo mbe nakora kino kiganiro cya mbere nkoze nababwiye ko ngiye gukora ibiganiro byinshi ino ni intro nkoze hari ibiganiro nshaka gukora ubundi uribaza uti irushanwa ryasakujwe ryacitse bya ibintu byabaye ibindi byatangiye gute ryaje gute byageze maboko ya Rwanda Special Backup gute byari ibande batangiye bino bintu uyu munsi bari hehe ndashaka kubahereza ibiganiro byose bijyanye n'irushanwa kugeza umunsi byahagaritswe kubera yuko igihugu cyangwa se byaje kugaragara ko hashobora kuba hari amakosa runaka ibi rero nubihereza akazi RMC RMC ni urwego tureberera twese
rufite n'imyanya itandukanye irimo buri mukozi ushinzwe buri mwanya. Narimo kubibona mu minsi ishize ngo RMC kuki itintervena muri ibi bintu kubera iki. Ntabwo RMC ishobora gufata umwanzuro cyangwa se ishobora guhanaguraho umuntu icyaha, ntabwo bishoboka. Ahubwo RMC ishobora kurinda icyaha mbere y'uko kiba, bitewe n'abanyamuryango bayo. Birimo bino kugaragara cyane, birimo kugaragara cyane. Nshobora kuba nanjye narijya kuza muri pozisiyo yo kuvuga ngo kanaka mwamenshoninze Jove Rutaganda bitewe n'impamvu izi n'izi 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 n'izi, biragenda bityo. Ariko yaba muri RMC naho nagiye nategereje kugira ngo ndebe ko hari ikintu kibuze kubaho, hari ubuvugizi ushobora kugira ubuvugizi. Ngiringiramo ariko mbona nta reaction imwe ibaye, biza kugira ubwo noneho bya byaha biza kuvamo gusa nkaho hagiye kubaho amakipe ashyamiranye. Izi team murimo kubona ngo team B, ngo team B, team P. Nshimire cyane The Ben, nabonye ikiganiro cyo mu ishize arimo kuvuga yuko nta ibintu by'amatimu dukwiye kubyirinda. Nibyo, keretse umuntu utazi neza amateka u Rwanda rwaciyemo cyangwa se Abanyarwanda bavuyemo, buri ikintu cyose ushaka kubona kiribuze gutandukanya Abanyarwanda, kiribuze kugushyira ku ruhande, kiribuze gutuma duhura, singusuhuze nk'inshuti yanjye cyangwa se nk'umuntu tuziranye, ahubwo nkumva ko nagushakisha, nkumva ko nakwifuriza ikintu kibi. Ibyo bintu ntabwo ari ibintu byiza. Abantu barimo kubibona ni abantu bakuru. Jenoside ijya kuba uyu munsi hari abantu muhura banayikoze akakubwira ati ngiyewe se burugumesitiri yanegetse ibi ngibi, mfata umupanga njya gutema kanaka. Kandi nta kibazo nayifitanye nawe, yarangaburiraga nta. Ariko bitewe n'uko ngo yari burugumesitiri aramubwira ati genda ukore kiriya kintu. Ndashaka kujya mubanze mw'ibyo bintu neza. Uyu munsi yenda ibyo bintu ntabwo byapfa kubaho, ariko aho birimo kubera ni kuri social media. Uyu munsi ndakwanga, namara kukwanga naba numva ntagushaka, ngashaka uburyo bwose ndibuze kugusebya nkoresheje social media. Rero hari ibintu bitandukanye nagiye numva, ngo Jory, ngo na Joel kugambana, ngo Joel ngo yari muri Miss Rwanda ngo kuri itangazamakuru, ngo kandi ngo Joel ngo afite icyapana na Muheto, ngo ibyo byose nkuko nababwiye yuko ari ni introduction ndimo ndakora ikiganiro cyangwa se ibiganiro ngiye kubahereza, nzababwira imvo n'imvano y'ibyo byose. Ariko nanone mbaciriye mu mayange njye ndi umuntu uri mu nzego zindi zikomeye. Jory nanamushyiraho n'igihembo kubera yuko nimba ari byo koko yaragaragaje ikibazo, akemeraga facinga ibitutsi byanyu, amagambo yanyu, harimo abatekereza, harimo adatekereza neza. Uyu munsi akaba akomeza activite ze nta kibazo afite, wowe wamututse wamuvuze nabi wakabaye wigaya. Wa wundi wamututse, wa wundi wafashe cya kiganiro, hari inyungu arimo kubona mu makomenti yawe mabi, kandi wowe urahungaho gusa, sibyo? So ndi umuntu rero utanga ibihembo, Jory namugenera igihembo. Kugaragaza ikibazo, ubutabera bukinjiramo, bufata umwanzuro,
buhamya umuntu icyaha bitewe n'imenyetso bigaragara simusiga hanyuma warangiza ngo ubwambanyi ngo kanaka so ibi byose ndashaka kubigaruka mu kiganiro cya mbere nzabagezaho no kushobora no kwibaza ukavuga ngo muheto yavuzwe ate na Joel ngo afite wapfana uribaza ndi umuntu ufite ubwonko bukeya ashobora kujya muri position yo kuvuga ngo kugira ngo kanaka wamvuze ataza kundeba nabi kandi koko mfite imfana na muheto reka muheto mwange reka ndiye kongera kuvugana nawe reka mwihakane ntabwo ngo nagariwe Joel ntago ninya umuntu ushobora gushaka kunyangisha undi amateka ndayazi ndi mukuru bihagije rero ibyo byose ndabigaruraho mu kiganiro ushaka kubwira yuko YouTube imunsi ndiho ndafungura ni Rutaganda official niyumva biri ngombwa gukurikirana cyangwa se kumenya byinshi wagiye wumva uburyo byatangiye kugeza igihe byashyiriweho umupfundikizo ndakubwira cyangwa se ndagusaba gukomeza kureba ibiganiro ngiye kubahereza mukomeze kugira ibihe byiza kandi Imana ibarinde.